Nkomeje kubana namwe mu kunovera icyanga cy'amagambo agize umwandiko ku muyoboro Jidesi, uburyohe bw'imyandiko. Twerekeje muri uyu mwandiko ugira uti: "Isega n'umuntu". Byagenze bite? Umunsi umwe umuhari wahuye n'isega, urayibwira uti: "Umuntu agira intege cyane, nta nyamaswa yamukira itamuhenze ubwenge." Isega iti: "Icyampa ngo mbone umuntu rimwe risa, ni ukuri nahera kumusumira." Umuhari uti: "Ejo uzaze nkwereke umuntu kandi nzamugufasha." Nuko ngo buke mu gitondo, isega n'umuhari bijya kwicara ku nzira aho umuhigi yajyaga anyura iminsi yose. Ubwa mbere hanyura umusirikare ushaje. Isega ibaza wa muhari uti: "Uyu niwe muntu?" Umuhari uti: "Oya, uyu yahoze ari we kera." Inyuma y'uwo musaza ahaturuka umwana aza amukurikiye. Isega iti: "Umuntu ni uyu?" Umuhari uti: "Uyu azaba umuntu kera, ubu ntaraba we." Hashize akanya umuhigi ahinguka hirya afite imbunda ku rutugu n'inkota mu bitugu. Umuhari uti: "Dore noneho umuntu araje, genda umufate, njyewe nigiriye mu mwobo wanjye." Nuko isega igenda igira ngo ifate wa muntu. Imugeze iruhande, wa muhigi ntiyatinya, ayikubita isasu hagati y'amaso. Isega ntiyabyitaho, izinga umunya ikomeza kumusatira. Umuhigi arongera ayikubita irindi sasu. Isega irihangana, iramwegera cyane. Imaze kumwegera, akura inkota ye ayitemagura hose. Isega igenda ivirirana, isanga umuhari itaka cyane. Umuhari urayibaza uti: "Mbega mwana wa da, aho ntiwanesheje wa muntu?" Isega iti: "Ceceka, sinarinze intege z'umuntu, niba ugira intege z'ukuri." Ubwa mbere yenze inkoni yari ku rutugu, ayishyiramo umwuka, ayinturikiriza mu maso, birantokoza rwose. Arongera ubwa kabiri abinturikiriza ku mazuru, numva bimeze nk'unteyeho amabuye. Arongera yikuramo urubavu rumwe ararunkubita, naringiye gupfa rwose. Umuhari mu kuvugira kuri iyo sega uti: "Erega umenya wahashye, ntuzongere kwirata ukundi rero. Erega n'ubundi uguhiga ubutwari muratabarana, ubwenge busumba ubugabo." Iby'umuhigi kandi ntitwabicukiriza aha ngaha tutababwiye iby'uyu mugani w'umuhigi, intare n'igikeri, aho umuhigi yajyanye n'umwana we mu ishyamba guhiga, hanyuma bavumbura impongo barayica. Ubwo batangira kuyibaga kugira ngo babone uko bayitwara. Hashize akanya intare iba irahahingutse, ibwira uwo mugabo iti: "Wa mugabo we, uwo mwana namira iyo mpongo, namara kuyimira nawe umumire nanjye nkumire." Akibaza uko ari bubigenze, igikeri cyabyumviraga mu mwobo kibwira uwo mugabo kimukanika kiti: "Yewe wa mugabo we, uwo mwana namira iyo mpongo, namara kuyimira nawe umumire, hanyuma intare ikumire nanjye nyimire." Intare ibyumvise ishya ubwoba, amaguru si ukuyabangira ingata, ifumyamo yiruka amasigamana, isubira mu ishyamba. Umuhigi n'umwana babonye intare imaze kugenda, bagororera igikeri ukuguru kose, bagishimira ineza kibagiriye. Hanyuma begura inyama zabo, bikorera umuhigo, barataha. Ngibyo iby'abahigi: isega n'umuntu, umuhigi, umwana, intare n'igikeri. Nibyo byari bikubiye mu cyanga cy'amagambo yaragize ibyo bitekerezo byombi. Nta handi wabisanga ibijyanye n'icyanga uretse ku muyoboro Jidesi, uburyohe bw'imyandiko. Turi kumwe.